Ibihe byiza ku bakunzi mwese ba Mazimpaka Prince Official, ibihe byiza kuri wakoze subscribe, ibihe byiza kuri wowe udahwema kutwereka ko dukurikirana. Amahoro y'Uwiteka atanga aguhoreho iteka ryose, impagarike n'ubugingo n'amafaranga bidasigaye nibyo duhora tubifuriza mwebwe mwese abakunzi bakadasohoka ba Mazimpaka Prince Official. Uyu munsi tugiye kugaruka ku nkuru z'ibiri kuvuga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'ibisanzwe. Kuko twabibasezeranyije tuzajya tubagezaho amakuru ku bwinshi, tukamera nk'aho tuhibereye neza gatanu kuri gatanu. Mazimpaka Prince yifashishije ibinyamakuru, imbwirwaruhame n'ibindi bitangazamakuru, ibyatangajwe n'abasesenguzi mu byerekeranye na politike n'ahandi hose hagiye hatandukanye. Mazimpaka Prince arahabereye, pfa kuba gusa warakoze subscribe, gusa nimba utaranayikora subscribe ni aka kantu kari munsi ya video k'umweru, ugakanzeho gusa birahagije ngo umaze kudutera inkunga. Ibihe byiza kuri wowe bikoze. Abakunzi b'amahoro ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abakurikirana amakuru y'ibiri kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ejo bundi mwumvishe inkuru itangaje cyane y'umukobwa witwa Nyamanoro uturuka ku Ndondo ya Bijombo, wari uherutse gufatwa ari kugerageza gucura umugambi mubisha wo kwivugana bamwe mu bayobozi batwirwaneho. Gusa ibi ntiyaje kubigeraho kuko yaje gufatwa nyuma akaza gufungwa. Gusa igitangaje ni inkuru tumaze kubona kuri uyu munsi yuko uyu nguyu Nyamanoro wo ku Ndondo yaba amaze kuba yarekuwe. Ese niki cyaba cyatumye Nyamanoro arekurwa nyuma y'uwo mugambi mubisha yaba yarapanze, bikaza no gutangarizwa ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse na bamwe mu bayobozi bo muri twirwaneho bagatangaza yuko uyu Nyamanoro wari ufite umugambi wo kwivugana bamwe mu bayobozi batwirwaneho yarekuwe. Uyu Nyamanoro yarekuwe ahawe imbabazi ku itariki 29 hari kuwa gatanu z'uku kwezi n'ubundi, aho yari amaze iminsi 2 afungiwe muri Mikenke. Ahangaha naho yafashwe avuye ku Ndondo ya Bijombo. Bivugwa yuko yari atumwe na bamwe mu bakorera mu kwaha kwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Uyu Nyamanoro wo ku Ndondo nyuma yo gufatwa yatangarije abayobozi batwirwaneho yuko yari yaratumwe na bamwe mu bayobozi bahagarariye leta ya Kinshasa kugira ngo ngaze kubashakira zimwe muri nimero zikoreshwa n'abayobozi batwirwaneho, by'umwihariko cyane cyane iza Brigade General Sematama uzwi cyane nk'intare batinya. Hari amakuru yahamyaga yuko uyu mukobwa yaba yaramaze guhabwa ibihembo na bano bayobozi ba leta ya Kinshasa cyangwa se abayobozi bakorera Antoine Félix Tshisekedi kugira ngo azabashyikirize izi nimero za bano bayobozi, by'umwihariko iza General Sematama intare batinya. Nubwo ibihembo bitavuzwe muri rino tangazo, irekurwa ryiwe rikaba ritaravuzweho rumwe, kuko hari abavuga yuko iperereza ryasanze uyu mukobwa ari umwere, mu gihe abandi bahamya yuko abayobozi batwirwaneho ari bo bonyine bashatse kumufungura kubw'imbabazi bamugiriye. Uyu Nyamanoro wari yatawe muri yombi ni wo mu gace ka Kajebwe ko muri groupement ya Bijombo, teritwari ya Uvira. Aka gace uyu Nyamanoro aturukamo ni agace gasanzwe kagenzurwa n'inyeshyamba zitwara igisirikare. Izo nyeshyamba uyu Nyamanoro yari aturutsemo ni muri Gumino. Ahangaha hasanze hayoborwa na leta ya Kinshasa cyangwa se hari mu maboko ya leta ya Kongo ndetse n'ingabo z'abarundi na FDLR. Aka gace niko uyu nguyu Nyamanoro yari aturutsemo mbere yuko aza gufatwa n'abasirikare cyangwa se n'abarwanyi batwirwaneho. Uyu Nyamanoro ubwo yafatwaga mbere yuko aza gutabwa muri yombi, icyo gihe byavuzwe ko yasanganywe ibimenyetso biranga yuko aziranye n'abayobozi bamwe mu bayobozi bakomeye ba Gumino, kuko yari afite nimero zabo kandi bikagaragara yuko basanzwe bavugana, bafitanye imikoranire ya hafi uyu Nyamanoro n'abayobozi bakuru bo muri Gumino. Bityo bigakekwa yuko leta ya Kinshasa yaba yarakoresheje Gumino mu guhura cyangwa se mu kohereza uyu mukobwa muri ino misiyo yo kuza kuneka Sematama cyangwa se abayobozi batwirwaneho. Shishije inyandiko cyangwa se ibigaragazwa n'abasesenguzi bavuga yuko kuba leta ya Kinshasa yaba iri gushaka nimero za bamwe mu bayobozi batwirwaneho ngo ari mu rwego rwo kugira ngo ibagabeho ibitero bya rurimbuzi bifashisha indege zitagira abapilote zizwi nka drone, nk'uko ibingibi byagenze ubwo bivuganaga umwe mu bayobozi bayo bakuru batwirwaneho muri uku kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka n'ubundi, Rukunda Michel Makanika. Nk'uko byagaragajwe n'abayobozi batwirwaneho, bavuze yuko urupfu rwa Rukunda Michel Makanika ari drone yaje mu kirere cy'aho Makanika yari ari kuvugira kuri telefone. Izo nta mupilote, ni indege y'intambara ishobora kujya mu kirere igahabwa amerekezo, ikarekura igisasu kikikubita aho cyeretswe, nuko cyasanze kikamurimbura.
Ibi ngibi rero ni mu rwego rwo kugira ngo babone nimero za bamwe mu bayobozi batwirwaneho igihe cyose azaba ari gukoresha itumanaho cyangwa se agize umuhamagara cyangwa umuhamagara, nk'uko byagaragaye muri uku kwezi kwa kabiri bajya kubura umuyobozi wabo ubwo yari ari kuvugira kuri telefone, bakohereza akadege katagira umupilote kakarekura igisasu bikarangira bamuhitanye. Ibi ngibi bigaragara yuko ariyo tricks cyangwa se ariyo tekinike leta ya Kinshasa ishaka kongera gukoresha kugira ngo yongere yivugane bamwe mu bayobozi batwirwaneho. Gusa amakuru dukesha ikinyamakuru igihe.com kitubwira yuko nta kintu abayobozi batwirwaneho baba batangaje cyatumye uyu mukobwa arekurwa. Gusa icyo batangaje ni uko bamurekuye ubu ngubu ari kwigenga. N'ibindi binyamakuru murakomeza kugenda mubona bakoraho inkuru zigiye zitandukanye, gusa nyirizina nta kiratangazwa cyatumye uyu mukobwa arekurwa. Gusa kuri Mazimhaka Prince nta rujijo, tuba tumeze nk'aho tuhibereye, ipfa kuba gusa barakoze subscribe. Gusa nimba uri n'amushyashya kuri uno muryango, igihe cyiza ni iki ngiki ukore subscribe, ugikora kuri ako kantu k'umweru birahagije ngo umaze kudutera inkunga. Gusa nk'uko mubizi ntitwagenda tutongeye kunyura gatoya mu ncamakeya ibiri kuvugwa hano kuri ino si dutuyemo, n'ubundi muri politiki n'ahandi hagiye hatandukanye. Gusa hano muri Congo hari inkuru zigikomeje kurikoroza. Leta ya Kinshasa yafashe abahinde bagera kuri 5. Aba ngaba bamaze gutabwa muri yombi nyuma yo kuza gusanganwa sitoke nini cyane yuzuye imyenda ya gisirikare. Iyi ngiyi imyenda abasirikare basanzwe bambara, imyenda ya FARDC afite sitoke nini cyane. Ibi ngibi byaje kuviramo abantu bahinde 5 gufungwa. FRN mu nkuru zikomeje kuvugwa mu Burundi bakomeje gukubitwa ahababaza nyuma yo kwanga kwifatikanya n'abarundi mu kurwanya M23. Ikindi, abaturage batuye mu mujyi wa Goma bakomeje kuburirwa na M23 kwirinda cyangwa se kwigengesera mu byo bari gukora, haba abahinzi by'umwihariko, yuko uyu mujyi wa Goma ucyuzuye ibiturika bityo bishobora kubaturikana mu gihe batigengesereye. Bababwira yuko badakwiriye kugira amakenga mu gihe bari kubona ari ikintu kidasanzwe, kuko nta wamenya ushobora kugikoraho bikarangira uhasize ubuzima. Ngaye nk'uko munyemerere amakuru uyu munsi tuyacumbikira hano, nyuma yari kumwe nitwa Mazimhaka Prince. Uri mushyashya kuno muryango wa Mazimhaka Prince Official, guhaye ikaze ko wemeye kudukurikirana ukageza kino kiganiro tukirangije. Uwiteka guhire.